iyo umumagara utari uwabandi ba umumagara wawe niwe uvuga gahoro vuga gahoro niwe wanyine uhamagara kuvuga cyane uvuga cyane ariko ushaka gukora nk'abandi ntabwo ari byiza nimugire ingeso nziza kugira ngo yarimo abahugura Petra yarimo abahugura yenda ahuguye abarimbyi cyangwa se ahugura abanyetorero ariko yarahuguye ntabwo ati mugire ingeso nziza kugira ngo n'abapagani banyu nibabone ingeso zanyu nziza bitume bahuguka bitume bagaruka bitume bakizwa uzi gukizwa utari ukwiye gukizwa uzi gukizwa hahandi umuntu yakubeshya gusohokanya akakubeshya ukavuga ati hoya ntabwo nahemukira umwami wanjye wowe uri mu nyumba haguruka aricyo wakura mu bwami bw'Imana nevo mando haricyo wakura mu bwami bw'Imana haricyo wakora wa mukobwa haricyo wakora ukajya kubwira abandi bakobwa ko mu ijuru hari Imana wa mubyeyi haricyo wakora ukababwira ko hari ababyeyi bafite ibikomere n'amarira wabahoza ko hari Imana ikomeye wababwira icyo bagomba gukora bagasenga bakitwara gutya Yesu bwira Yesu haleluya muri ngizo ngo bwira Yesu byose n'ishuti yawe ibikubabaza nibigutera we rakunda fasha bashafuye wizeri ijambo rye kandi wirira we Yesu ashimwe cyane inshuti zanjye inshuti z'umusaraba dufatanyije gucuruzwa kw'amaraso ya Yesu ninjye mama Deborah garutse ndabashuje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti hanyuma birashaka ko ari ubwa mbere yenda hari umuntu waba umbonye ari ubwa mbere amazina yanjye ni Mukamutesi Atanazi ku izina ry'ababyeyi ni mama Deborah ndi umubyeyi ndubatse mfite gutwara n'abana batandatu Imana duhane umugisha tuziranye ku biganiro by'ijambo ry'Imana bero mbere yuko tuganira ijambo ry'Imana reka tubanze dusenga Imana mana dato twese mwiza uragahore kunga muri inshuti nziza yabera ntabwo ujya uhemuka ntabwo ujya uhinduka ntabwo ujya unanirwa ntabwo ujya winuba ntujya uri kubigenza uko rejo niko kiri mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti nyakubaha Imana umutware tugushimiye urukundo rwawe rwiza rudashira iteka turatuye mu kanwa kacu ngo amavi yose nagufukama indimi zaturekura uwera uri umutunzi w'imbabazi ugira neza ushoboye byose uragahore ku ngoma tugushimiye umugambi mwiza udufiteho tugushimiye ko wakomeje kutinda no kuturengera warinze bene data batandukanye mu bihugu bitandukanye waturinze uburwayi twahuye n'imiyaga myinshi tubera Imana turagushimye kuba twongera iminsi yo kuba kugira ngo dutunganye ibidatunganyije watubereye umurengezi mwiza turagushimiye kubw'umwe hari ko ngushimiye umwanya mwiza wemeye kumvuga ijambo ryawe rirera ijambo ryawe mwami Imana rirakiza ijambo ryawe rirakiranuka ndagushimye rero ko wemeye ko mbikora ukinyongereye iminsi yo kuba kugira ngo ntunganye ibidatunganyije urakoze mwami Imana yacu tubonye ukuri muri bitangaza tunyugira neza izina ry'Uwiteka nirihabwe icyubahiro nyemerera uzumvira ijambo rizamuhembure wabuze inzira zamune azacirwa inzira urwaye azakire wabuze mwami Imana amahoro azabona amahoro ufite intimba n'umwaro uzabirangiza kuko ushoboye byose usanzwe mbona uko ruhindura urakoze kutanyiranye natwe ukaza gusuzanya natwe mu izina ry'umwami wacu Yesu amen amen Imana ibahe umugisha ibagirire neza hanyuma uyu munsi tugiye kuganira ku ntego ivuga ngo kumwihariko muri Yesu kuba umwihariko muri Yesu kuvuga ngo kuba umuntu umwe kuba umwihariko no kwanga no gukora ibitandukanye n'iby'abandi kuba uwuriwe udahimburwa n'abandi ukwiye kuba uwuriwe ukwiye kuba impamvu yawe ukwiye kuba wowe nyine nta wundi ukwiye kubaho ni byiza kugirana ubusabane n'abantu ariko ni wowe ni wowe Imana irashaka wowe Imana irashaka wowe haleluya wowe runaka niwe Imana ishaka ntabwo ishaka barunaka bangahe njye mvuga ngo iforomo Imana yandemesheje yarayimenye kuko ngendorojinari hari igihe umuntu wumva utari rojinari wowe uri wowe nge ndi mama Deborah rojinari nuwanyigana nuwanyiga nyine ya mapirase ntabwo yaba ari mama Deborah nyawe rero ndakwinginze ubu umwihariko muri Yesu mama ubu umwihariko muri Yesu wa mukobwa we wa mugabo we wa musore we ubu umwihariko muri Yesu menye ukugenda menye ukuvuga menye ukukora gerageza ubu umwihariko we na Yesu haleluya Yesu yakoze ikintu cy'umwihariko ngo inama yo mu ijuru yarateranye ngo ishako yajya gucungura umuntu Imana iraterana ihamagara ibizima bine n'abakuru ngo haburamo n'umuntu n'umwe wajya gucungura umuntu ngo ariko Yesu arahaguruka aravuga papa nukuri ndagiye ndagiye ndiyemeje ndagiye ngo ajya kumusaraba sha ajya kumusaraba ngiye kubera nge nawe Yesu akora ikintu cy'umwihariko haleluya kandi Yesu ajya mu ijuru yaravuze ngo simba size nk'ifubye simba size mwenyine simba size nimuhumure mbasigiye umufasha ari wo mwuka wera azabafasha azabamenyesha ibyenda kuba
Alleluia. Rajya nkubwire ngo Yesu ntabwo yadusize twenyine. Yesu ntabwo yagusize wenyine mama, ufite umwuka w'Imana. Papa Yesu ntabwo yagusize wenyine. Mama n'ukuri, abantu bagusiga Yesu ntiyagusiga, abantu baguta Yesu ntiyaguta, abantu bakureka Yesu ntiyakureka. Rajya nkubwire ngo dufite Imana ikomeye, dufite Imana igira neza. Rero ndashaka kumwe hari ko muri Yesu. Nika dusoma ijambo ry'Imana, rwandiko Petero yanditse. Mana ishimwe. Ah, nibice ni igice cya kabiri. Murongo wa 11 tubaza kugeza kwa 17. Habwo ngo kugira ingeso nziza mu bapagani no kugandukira abategeka. Bakundwa ndabahugura ubwo muri abasuhuke nabimukira kugira ngo mwirinde irari ry'umubiri y'ubwoko y'uburyo bwinshi nirwanya ubugingo. Mugira ingeso nziza hagati y'abapagani kugira ngo nubwo babasebya nkabakora nabi nibabona imirimo yanyu myiza izabatera guhimbaza Imana ku munsi wo kugendererwamo. Mugandukire ubutware bwose bw'abantu kubw'umwami wacu, naho yaba umwami kuko ari we usumba bose, cyangwa abatware kuko ari bo batumwe nawe guhana inkozi z'ibibi no gushima abakorera neza, kuko ibyo Imana ishaka ariko Imana ishaka ariko mujibisha abantu babapfapfa batagira icyo bamenya gukora neza kwanyu. Mumeze nk'abu mudendezo koko, ariko uwo mudendezo mutawutwikiriza ibibi, ahubwo mugenze nk'imbata z'Imana. Haleluya. Mwubahe abantu bose, mukunde bene data, mwubahe Imana, mwubahe umwami. Uyu yari Petero wari uri muhugura. Imana ishimwe. Iki ni giye Petero cyari giye cye. Nanyi iki ni giye cyanjye mama Debora. Nje kuguhugura, nje kukubwira ibigufasha nkuko nanjye byamfashije. Petero yari itegereje arahugura. Abwira abo bari bari kumwe. Abwira itoro yari ashumbye, abwira abo bari kumwe, abwira igihugu yari arimo, abwira abari bamwegereye, abwira abo yari azi. Ababwira ngo mugire ingeso nziza mu bapagani. Haleluya. Mugire ingeso nziza mu bapagani kandi mwubaha ababayobora. Mwubaha ababagana, mugandukire ababubaha ababayobora. Mubumvira itegeko ryabo. Reka nshuti yange, ushobora kubuyoborwa n'umuntu udafite ingeso nziza, ariko kubera ko ufite ingeso nziza ukabihindura. Yesu ashimwe cyane. Bakundwa ndabahugura ubwo muri abasuhuke nabimukira. Turabasuke nabimukira muri inosi. Ntabwo iyi sari yacu. No. Aya, ntabwo isari yacu. Nubwo tuyituyeho dushobora kuyiraraho, ariko dushobora kuyizayiraramo, ariko ntituyirirwemo. Dushobora kuyirirwamo, ariko ntituyaremo. Turabasuke nabimukira. Iyi si ntabwo ari yacu, niyo mpamvu tugomba kuyihakana. Nubwo tuyiriho, ntabwo igomba kutuyobora, ntabwo igomba kudutegeka, ntabwo igomba kutuyobora uko ibyumva. Turabategeka. Biratubwira ngo turabamwe n'abatambyi mu bwami bw'Imana. Uri umuntu ukomeye, uri uw'agaciro mu maso y'Imana. Yarabahuguye ababwira ati mwebwe torero ry'Imana, nshuti zanjye, bakozi b'Imana, baririmbyi, bavuga butumwa, bashumba, buri muntu wese ufite icyo ukora, mugire ingeso nziza mu bapagani. Mana ya Isiraheli, Imana ikomeye. Mwuka w'Imana za muri Petero. Mana we, hari igihe nyambura icyo mvuga, igihe nsoma bibiliya nkumva mbuze icyo mvuga. Ayabwira ngo mwigire irari, ngo mwirinde irari ry'umubiri ry'uburyo bwinshi rirwanya ubugingo. Irari rirwanya ubugingo. Wagira irari ushaka iby'isi, uvuga ati ndabikora, ashaka ndabeshya umuntu, ndamucurika, ndamubeshya, ndakora gutya. Izi nzira yenda zangeza kuri iki? Izi nzira zatuma mbona iki? Hoya, dufite Imana itanga ubuzima. Ndabikubwira, narabibonye. Ukabyuka mu gitondo utekereza none biragenda bite? Imana igahita iguha igisubizo. Ifite inzira nyinshi yacamo ikagutunga, ariko utagiye kwiyandarika. Abwe mugire ingeso nziza. Murongo Yesu ndagukunda. Mugire ingeso nziza hagati y'abapagani kugira ngo nubwo bababeshya nkabakora nabi, nibabona imirimo yanyu myiza izabatera guhimbaza Imana mu minsi yo kugendererwamo.
mugire ingeso nziza bakoze b'Imana tugire ingeso nziza nubwo ibyo dukora batazabyemera nubwo wavuga ukagira abaguhinyuza ariko nzi neza kumushinja cyaha ari wo mutima wacu buri uyu mushinja cyaha arahari buri umuntu akora ikintu cyo mutima ukakubwira ngo ari kukoze ikintu kibi ukora ikintu kizimana akakubwira ati okay mutima ukakubwira ngo ukoze ikintu kiza buri ugende umushinja cyari wo mutima wawe nubwo wakora ibintu abantu bose ntibabyemere nta nubwo bizanashuka ko wakora ibintu byose abantu bumva no nta nubwo dukorera abantu ngomba gukora harabazanye mane n'abatazemera ibyo nkora ariko ntago ari ngombwa ko ntagomba gukora ngomba gukora ngoma kuvuga ubutumwa uko mwumva gukorera Imana Imana nizi mvuga kuri niyo itazi ko mvuga kuri irabishoboye izi gipimo cyanjye muntu we ntago yamenye igipimo cyundi ariko urababwira ngo ni nubwo bababeshera ariko mwebwe mukora ingeso nziza kugira ngo nababapagani nibabone ingeso zanyu nziza nibabone ibiryo mukoze nibabone uryo babatutse mutabatutse nibabone uryo babavuze mutabavuze bazahindukirira babone ingeso zanyu nziza babone imirimo yanyu myiza hanyuma bahindukire hanyuma bakizwe ushobora gukizwa umuntu unashaka gukizwa utanavuze gera bahuguye Petero nanye ndaguhugura nshuti yanjye kine giye cyanjye ndaguhuguye gira ingeso nziza hutuye gira ingeso nziza muwo mubanamo gira ingeso nziza muri urwo rugo rwawe umuntu aguhemukire wo kumuhemukira umuntu akubeshye wo kumubeshya umuntu akuryarye wo kumuryarye hanyuma igihe kizagira n'ukuri umutima w'umuntu niwe umushinja cyaha ujye umurya akavuga ati n'ukuri ndababaye twabonye igihe cyose intambara zibaho intambara ntuziha gaciro kazihorera umuntu akazirwana akarwana akabira icyunzwe igihe kikazagera akavuga ati ariko nakozwe n'ubusa uzikubwira umuntu utagusubiza uzikwandikira umuntu amese utakwandikira mutima ujye umurya mugira ingeso nziza igihe nk'iki abapagani babonye igihe nk'iki abantu bavuze yeye abarokore burase bagaragaje izihe ngeso wegira ingeso nziza niyo abatanu batagize ingeso nziza wewe bamugira ingeso kuba umwihariko na Yesu kugira n'umwihariko na Yesu kubana na Yesu bwira Yesu haleluya muri ngizo ngo bwira Yesu byose ni shuti yawe ibikubabaza nibigutera we rakunda fasha bashafuye wizeri ijambo rye kandi wirira we gira ingeso nziza mu bapagani mu bakwemera n'abatakwemera ibyo bagukure si ngombwa kubibakorera gira ingeso nziza kugira ngo igihe wagenderewemo haleluya igihe cyo kugendererwamo n'Imana uwo muso kugendererwamo Imana niwubona yakugendereye izamone ko ari cyo wakoze ikurwanirire reka nkubwire mwene data iyo winginze Imana iyo ubanye n'Imana neza hari ikintu giye gituma Imana ikora usaye n'urwana n'umuntu neza ukamwuba hajya akora kuko ari gituma akora gira ingeso nziza mugandukira abami mugandukira ubutegetsi mwubahe mubwire ubwenge icyo nakidakwiye kugenda mu gihugu cyawe ugisengere kidakwiye kugenda mu itorero ryawe usengera mu gisengere si ngombwa kuhangana si ngombwa ko ugira amagambo menshi si ngombwa ko hari ibyo wowe bwira Yesu azahindure ni wowe ukwiye guhindura wowe nacyo ushobora kugira ibyo uhindura ariko ushobora no kutagira n'ibyo uhindura ariko bwira Yesu azabihindura mugira ingeso nziza mu wapagani abantu basigaye bagira mu wasinzi bakabaye abasinzi ariko wowe umwanzuro wawe ushobora gutuma abantu benshi bakizwa mugira ingeso nziza mukundane mu wapagani singombwa ko abantu batikura amwe mutikure singombwa ko abantu bavuga nawe ngo uvuge singombwa kumenya abantu ko bakugambaniye ngo ugambane no reka nyiri ibihimana umutwara azaza zirwane ntago ni ngombwa kwerekana ukuri kuzwi na data wa twese wo mu ijuru kuko ushobora kuzagira ukuri guri kukuri ikinyuma ngo gihabwe intebe ukuri kukugamishwa ukajyara mu cyumba akagufungira n'ukuri ariko ikinyuma kikicara ku ntebe neza kikambara ikote kikambara ibubu neza rwose kikagenda ari ikinyuma kikagenda mu hantu ukakishyira muri tagisi ukagishyira muri tagisi voiture ukakinyuza mu ndege ikinyuma kikicara ahantu rwose ariko ukuri kwagize gute kwafungiranywe ariko tuzi umutima wiringira Imana ishoboye byose ibara imitima ireba imitima ikareba ahiherereye nifite uko izabigenza gira n'umwihariko na Yesu buriwe wukwiye kuwuriwe wihindurwa n'abandi uhindurwa n'ibihe mwene data ndabikubwira nanjye nibwira ndaguhugura nanjye nihugura muri ino si turi abagenzi muri ino si turi abagenzi ntabwo twari twagiraho satani atarasa imyambi ariko niturwanya satani nawe azaduhunga amarembo natwe dufungura uzareke satani akurwanye ariko nyiri ibihimana umutware azaza kurwanirire kuko ni inyamaboko maremare haleluya ni inyamaboko ishoboye byose ntabwo igihemuka ushaka kugwira kugira ngo runaka kuko yakoze kuriya ngo reka nanjye nkure kuriya ngo nzagira kuriya oya wowe uri umwihariko we na Yesu ufite ukugendana n'Imana ufite uko yaguhamagaye kuki utumuhamagara ukajya gutuwa abandi ugatora wabandi
niwambara iby'abandi, iyo wambaye iby'abandi ntibigukwira nyine. Ibyo utari usanzwe urya bigutera ikibazo. Iyo uri mu muhamagaro utari uw'abandi, ba mu muhamagaro wawe. Niba uvuga gahoro, vuga gahoro. Niba wenyine uhamagaye kuvuga cyane, vuga cyane. Ariko ushaka gukora nk'abandi ntabwo ari byiza. Nimugire ingeso nziza kugira ngo yarimo abahugura, Petra yarimo abahugura, yenda ahuguye abarimbyi cyangwa se ahugura abanyetorero, ariko yarahuguye. Ntavuga ati mugire ingeso nziza kugira ngo n'abapagani banyu nibabone ingeso zanyu nziza, bitume bahuguka, bitume bagaruka, bitume bakizwa. Uzi gukizwa utari ukwiye gukizwa? Uzi gukizwa hahandi umuntu yakubeshya gusohokanya akakubeshya? Ukavuga ati hoya, ntabwo nahemukira umwami wanjye. Wa mukobwa uzi kuba umuntu yaza akakubeshya, wabonaga wari wambaye ubusa, ukavuga ati ngenda guha miliyoni ugenda ukora iki hoya? Ukavuga ati ntabwo ndabyanze kubera umwami wanjye. Imana irahiherereye mu ijuru, ijya imanuka nayo ikagira ibintu hindura. Hari ikijya gituma Imana ikora, hari ikijya gituma Imana itabara, hari ikijya gituma Imana ishindura ubuzima, hari igituma Imana ihindura amaboko, ikazana amaboko ikagukura. Imana ikomera ukuboko kwayo kugira umwihariko na Yesu. Iyo umuntu afite umwihariko na Yesu, agira uko agenda wa mukobwa we, agira uko avuga, agira aho agera akavuga, akamenya ibyo akwiye kuvuga n'ibyo adakwiye kuvuga. Akavuga ngo umwami wanjye ntabwo akunda ubusinzi, umwami wanjye ntabwo akunda ubusambanyi, umwami wanjye ntabwo akunda kugambana. Ariko turimo turabona abantu barishushanya, umwe aravuga n'undi akavuga. Ntabwo ni ngombwa rega kuvuga kubera umwihariko wawe, ntabwo ari ngombwa kuvuga kuko runaka ngo ukomeye, ngo ukuntu runaka ngo umeze gutya, ngo yavuze ngo reka nanjye mvuge kubera iki se, ngo runaka ngo kubera ko ngo yanyweye, ngo yariye biriya biryo, ngo akanywa, ngo none se ngo si runaka ngo ntameze kuriya. No, wowe ufite umwihariko na Yesu. Wowe ni wowe. Gira umwihariko na Yesu, azakugirira neza, azakurengera, azagutabara, azakurwanira ku munsi w'amakuba n'ibyago, azakubera Imana. Uzamusenga azakumvira, uzakomanga azagufungurira. Ni umubyeyi mwiza, ntabwo ajya ahemuka. Ndagira nkubwire ngo Imana igira uko yonsa abana bayo, ifite uko izakonsa, ifite uko izakora ibyo yakwemereye ikabigusoza. Wishaka kurwana n'amasezerano, wishaka kurwana n'igihe, reka igihe kikuyobore. Igihe Imana izagukura mu gihe gushyire mu kindi. Ni Imana ibusanya amaboko, ni Imana ikomeye, ni Imana igira neza, ni Imana ishoboye byose. Kandi mwene data nagira ngo ngwize uraha ngaha, ntugakorere Imana uvuga ngo utegereje ibihembo. Jya uyikora kuko ari ngombwa kuyikora, yagiye ku musaraba. Umwana mu rugo buriya akora imirimo kuko ari itegeko agomba kuyikora. Ni iwabo mu rugo agomba gukora imirimo, yahembwa atahembwa agomba gukora imirimo. Ntabwo ugomba gukora imirimo kubera ngo ukora kino ngo ndaguhe ikino. No, ngo korera Imana ngo ndaguha ku kwezi, ndaguhemba ku kwezi. No, umwana mu rugo ntabwo akorera ibihembo. Dukwiye gukorera Imana, yaduha ibyo dushaka itabiduha. Dukwiye gukorera Imana kuko yaraturemye, turaba yaronse mu bise by'amaraso yayo. Yaduhaye ubugingo, itwemerera ubugingo. Iravuga ati ni ukuri unyizera wese naho yaba yarapfuye azongera abeho. Hari ubugingo Yesu yatwemereye, yabitubwiye ko tuzabona ubugingo. Ariko senga, vomerera, gira uruzitiro ku byawe. Rya jambo ubugingo rizitire. Niyo yavuganye nawe ntabwo ibeshya, niyo yavuganye nawe ntabwo iryarya. Iyo yagukiza itagukiza, waba urwaye ntuzasenge cyangwa uvuge ngo reka nkore imbwa kugira ngo Imana ingire. Mu itegeko, mu nshingano zayo, mu mushinga wayo, umushinga wayo ni uwo kutugirira neza, umushinga wayo ni uwo kuturengera, umushinga wayo ni uwo kutunezeza. Nimureke dukorere Imana neza, tugire ingeso nziza mu bapagani, abantu baturwanya wo kubarwanya, abantu bakwanga wo kubanga. Umuntu akwereke ko udafite ubwenge mu byo ukora, ariko wowe utuze uceceke, iminsi izabisobanura. Reka dusomeza buriya 21, kwendereza gusenga kuko mba numva nta bintu byinshi bifite byo kuvuga. Naho navuga minota 3 ubyumva, mwuka w'Imana ufite umuntu ufite umwuka w'Imana yakora icyo agakwiye gukora. Reka dusome Zaburi 21 umurongo wa 8 n'uwa 9. Haba ngo kuko umwami yiringira Uwiteka, kubw'imbazi zisumba byose ntazanyeganyezwa. Kuko umwami yiringira Uwiteka. Kuko umwami yiringira Uwiteka. Umwami ni umuntu ukomeye, umwami ni umuntu uyobora. Uwo mwami wiringira Uwiteka ntabwo azanyeganyezwa. Uwo mwami uyoboye igihugu akiringira Imana ntabwo azanyeganyezwa. Uwo mukobwa uri mu muryango we, uwo mubyeyi uri mu rugo rwe, uwo mugabo uri mu bye, kuko yiringiye Uwiteka ntabwo azanyeganyezwa. Igihe cyose wiringiye Imana mu byo ukora, icyo uri cyo ntabwo unyeganyezwa. Ntabwo unyeganyezwa, wa muhanuzi niba uhanura iby'ukuri ntabwo unyeganyezwa.
wa muntu ufite umishinga yo gufasha niba ufasha neza niba wizera imana ugakora ibyo imana igushakaho ntabwo uzanyeganyezwa naho wahura n'intambara zingana gute imana izakomeza ibane nawe ijambo riravuze ngo umwami wiringira uwiteka ntabwo anyeganyezwa ubwami bwe ntabwo bunyeganyezwa ubwami bwe ntabwo bukurwaho ubwami bwe ntabwo burwanya ahora yiringira imana ahora akomeye ibyo akora byose imana iramushyigikira haleluya imana ishimwe izagushyigikira wa mukobwe kuko wiringiye uwiteka izagukomeza wa mubyeyi uzakomera icyo uzagisha inama imana izakugira inama cyabwiye kuravuga ngo kuri mbonye ukuntu ugambiriye mbonye ukuntu wafashe ubwami kurangiza ugakubita ibigirwamana kurangiza ugakora iby'abami batigeze bakora kura hataringaniye nzaharinganiza nzakujya imbere nzakurwanirira nzagutsindira nzakuneshereza imana ishimwe ngira ngo nkubwire ngo iyo wakoreye imana neza mu mwijima imana yahindura umucyo mu kibazo ikibazo kijya gihinduka igisubizo igifata ingabo nyinshi ikazitatanya zikaza zikagutabara igatabara kandi yihuse imana ishimwe haleluya ukwiye kumenywa n'imana bumwihariko muri Yesu wowe na Yesu ni mujyana umwihariko reka mbabwire torero ry'imana mbabwire uri mu nteza amatwi abasaruzi babaye bakeya ibisarurwa n'ibyinshi abasaruzi babaye bakeya waba umusaruzi wajya gusarura wajya kuvuga ubutumwa hirya no hino wowe uri mu nyumba haguruka ari cyo wakura mu bwami bw'Imana nevo mando hari cyo wakura mu bwami bw'Imana hari cyo wakora wa mukobwa hari cyo wakora ukajya kubwira abandi bakobwa ko mu ijuru hari Imana wamubye hari cyo wakora ukababwira ko hari ababyeyi bafite ibikomane n'amarira wabahoza ko hari Imana ikomeye wababwira icyo bagomba gukora bagasenga bakitwara gutya turimo turabona abantu barimo biyahura rega burya baba babuze amahoro ariko niwe ukwiye gutanga amahoro umwami wiringiye uwiteka ntabwo azanyeganyezwa mama ntabwo uzanyeganyezwa niwiringira Imana wabona intambara zihari ariko ntabwo wamenya ukuntu uzagiye njya mabwira ngo Imana igirwana intambara mu gikari ikazirwana izuzi n'izo utazi ikakurwanirira ikagutsindira ugasigara uri maso aho ufite ubwo bwati ko nduza amaboko akomeye amagurukiye ko ndeba amaso menshi arimo ndeba nabi Imana iri mu gihugu cyo mu ijuru ikazi ikakurwanirira n'inyembaraga n'inyentwari ishoboye byose iragahore ku ngoma ntabwo igihemuka Imana ishimwe haleluya ukuboko kwawe kuzashikira ababisha bawe ukubako kwawe kuzashikira ababisha bawe wowe ukorera Imana neza mukobwa wahagaze mu muhamagaro wawe neza ukiringira Imana ukabana nayo ukishwa n'inzira ntuhemukira Imana ukubako kw'Imana kwawe kuzashikira ababisha nta muntu uzagira icyo gutwara wa mukozi w'Imana we wahagaze mu muhamagaro wawe neza wihanganira intambara abantu ntibakwemera abantu bavuga ko ukorana n'imyuka mibi abantu bavuga ko uri umutekamitwe aho nta kibazo byonyine bihanganire komeza ukore kora mu bwami bw'Imana bwami bw'Imana buragukeneye bwami bw'Imana harimo akazi humura ukomere Imana izabana nawe abo babisha bawe Imana izabafata haleluya ukuboko kwawe haleluya kuzafata ababisha bawe uzabafatira mu gifunsi ababisha bawe nta kintu bazagutwara uzajya wumva ayo magambo yafungire mu gifusi uzajya wumva ayo mazimu yafungire mu gifusi iza ibyo bikombe by'urozi imana izajya bifungira mu gifusi uyiyarigira ibintu ifungira mu gifusi haleluya igira ibintu ifungira mu gifusi narayibonyira tabara bagateganya kuguha side iteka bwati ntago ndi ubwo side ndayivunza mishushu humura tuzu umutima nta uzagira icyo gutwara bazagambana cyamugira bavuga ngo bazaterana ariko ntago ari gihe uzabateranyije ngo kandi ngo nta ntwaro bacuriye kukurwanya izagira icyo gutwara rajya nkubwire ngo intwaro bazicura buri munsi ariko nta kintu uzaba ntago kwe gukora mu mwuka w'ubwoba yadutumye aduhamagaye niyo kwizerwa ntabwo yaduhaye ikiraka n'akazi yaduhaye kandi aka kazi Yesu ahemba neza korera Imana nta nyungu ufite korera Imana nta korera Imana udashaka indamu Imana izaguha umugisha Imana irakora Imana itanga umugisha yarambuye ukuboko nta waguhina yasinye nta wasinyura yagutabaye nta wagutanga imbere yavuze nta wayivuguruza korera Imana neza wihangana unyurwe niba wambaye umwenda umwe wihanganira uwambare niba wishwe n'inzara humura mu gitondo wareka kurya ariko nyuma saa sita ushobora kurya sasa ntushobora kujya ariko nijoro ushobora kurya no kurya bijya bizi Imana igategura ameza ukarya ugahaga dukorera Imana irabishoboye irakora ntabwo ihemuka ntabwo ihinduka ntabwo inanirwa wowe wakoreye Imana neza
ababisha bawe ntacyo bazagutwara, abagambanyi ntacyo bazagutwara, abanyama Imana ishimwe, abo bakurwanya bagusuzuga bagupinga, abakonera mu minsi urimo no mu gihe urimo, ndajya nkubwire ngo ni Imana ifata ikagushyira mu gihe ngeze ikagukura mu gihe. Imana yigeze kunshyira mu gihe nshuti yanjye, nishyira mu gihe cy'inzara, nishyira mu gihe nangwa, nishyira mu gihe nsuzugurwe n'utarukwiye kunsuzugura. Yashyize mu gihe umuntu yansuzugura kandi yariganyubaha. Ukaba wajya ahantu kono umuntu agusuzuguka n'umuntu akwicajanze ukabona nta gaciro guhaye, kandi hari igihe yaguhaga gaciro. Imana igiye byemera ko bibaho, yakubye nibizagukure mu mwanya, nibizatuma udasenga Imana. Hari abantu njye numva babapfapfa bandikira ngo Imana ngo Mana ngo turaguseze ngo tukuvuyeho, wava kuri Yesu ukajya kurinde. Wava kuri Yesu ukajya kurinde, ntabwo tuzava kuri umwami kuko twamusanze niwe ufite ubugingo. Imana ishimwe. Petero yabwiza ngo Yesu twakuvaho tukajya hehe kuri umwana w'Imana, kuko ariwe ufite amagambo meza y'ubugingo. Yesu ni ufite igikundo, Yesu ni utanga igikundiro, Yesu atanga icyubahiro, Yesu atanga kubaho, Yesu atanga ubuzima. Mukorere mama, mukorere. Ndavuga ngo nzakorera Imana, nzakorera Imana byagenze neza bitagenze neza, nzakorera Imana bavuga batanavuga, nzakorera Imana banyemera batananyemera, kuko ni njyewe uzi icyo yakoze mu buzima bwanjye. Ubundi ni wowe ukwiye kumenya icyo Imana yakoze mu buzima bwawe, nta wundi ukwiye kukumenyera icyo Imana yakoze. Niba uzi rero icyo Imana yakoze, haguruka ukorere Imana. Ntabwo ni ngombwa kwikurira nka runaka, haguruka wowe ukorera Imana, kuko niwe uzi icyo yakoze mu buzima bwawe. Ubundi reka nkubwize ukuri, hari ikorosi umuntu ajya ahuriramo n'Imana. Imana ishimwe. Mugahura n'ikorosi, ikorosi ry'uburwayi, data akavuga ngo ngukuye muri iryo korosi ry'uburwayi. Ugahura muri iryo korosi ry'amagambo akavuga ati data ngukuye muri ayo madeni, agakura muri iryo korosi igacecekesha amagambo, ngukuye mu ikorosi ryo kwambara ubusa. Buri muntu wese afite aho yahuriye n'Imana mu ikorosi rye, haguruka ukorera Imana. Imana akubwira ngo umwami wiringiye Uwiteka, uwo nguwo azakomezwa ntabwo azanyeganyezwa. Ni nk'umuntu ukorera Imana nta kindi kintu ashingiyeho, akavuga ngo ndakorera Imana kuko yatanze umwana we w'ikinege kugira ngo apfire ku musaraba. Reka nyikorere, yampaye agakiza ku buntu. Reka nyikorere, yarandokoye. Reka nyikorere, yampaye ubuzima. Reka nyikorere, ndacyahumeka. Reka nyikorere, uyu mwanya yampaye, reka nkukoreremo Imana. Haleluya. Kandi ukuboko k'umuntu wubashye Imana kuzafata ababisha be mu izina rya Yesu. Gira n'umwihariko na Yesu, niyo ntego y'ijambo nari nkuzaniye. Gira umwihariko na Yesu, bana na Yesu neza wa mukobwa we, bana na Yesu neza wa mubyeyi we, bana na Yesu azakugirira neza. Nuhumure, tuza umutima, yaguhaye ubuzima, ntabwo reka kutaguha ibindi, yaguhaye kubaho. Haleluya, yakurwaniye intambara, iracyari kumwe nawe. Tugiye gusenga Imana. Wari ucitse intege, wari wihebye, wari wiganyiriye, wari uciye intege n'ibyo ubona, amaso nyine arimo arabona ibintu byinshi. Tugeze mu minsi ya nyuma, amajwi abaye menshi, ibintu bibaye uruvange, bana bibaye urusobe rw'ibiriho, ariko tuza umutima. Ibintu byicanze, ariko niwe ufite kubishyira ku rushyi, ukagira ibyo ucangura byakugira umumaro, bita kugira umumaro ukabireka, ugakomeza umugambi wawe n'Imana. Haleluya. Imana ikumfatira ukuboko, Imana ikugire neza, nteze amatwi, Imana ikurengere, Imana ikugeze kure, Imana ikwambike imbaraga, Imana ikimbazwe. Haleluya. Imana ikumpere ingeso nziza kugira ngo n'abapagani babibone, Imana ikumpere kubaho neza kugira ngo n'abapagani babibone, Imana ikumpere gukizwa neza kugira ngo n'abapagani babibone, bitumye bahindukirira Imana. Uragahore ku ngoma nshuti yabera, kurambura amaboko mfura mu bazo utse nyangamugayo mugabo ukomeye, nshuti nziza, ujye utabara ntawe utabanje gutabaza, ushoboye byose. Ndagushimiye mu mbaraga z'umwuka wera. Nsengeye buri muntu wese, mwami uzumvira ijambo ryawe rizamuhembure papa, reka uzaba acitse intege azahemburwe mwami, uzaba yabuze inzira azabone inzira, n'izina rya Yesu mwami. Reka ufite ababisha, ufite intambara mwami, uzirwane uzineshe. Reka enefo mana dato wa twese, mpagaritse ibitero byose by'umwanzi mu izina rya Yesu mwami Imana, ibituma abantu bacika intege, ibituma abantu basubira inyuma mu izina na Yesu mwami Imana. Nirukanya amajwi atuma abantu bibagirwa aho bakuye mwami. Haleluya. Uwiteka Imana nyiringabo, ndagusabye ngo ugire icyo ukora mwami. Haleluya. Reka wongere utugarukeho, ukore imirimo n'ibitangaza wese icyubahiro, ibyo yavuganye n'ubwoko bwawe bisohoze mu izina rya Yesu mwami Imana. Ugire ibyo wicaza, ugire ibyo ukura mu nzira, abantu batambuke bakuvuge mu mbaraga z'umwuka wera. Tanga ubu byose, utanga imbaraga, utanga amavuta y'igikundo n'icyubahiro mu izina rya Yesu mwami Imana. Dusabye ko umurimo wawe wamamara. Murakoze, ndagushimiye mwami. Dusengiye abarwayi nibakire gukira mu izina rya Yesu. Uri Imana ikiza, narakubonye. Uri Imana itanga ubuzima, narakubonye. Uri Imana itanga imibereho, narakubonye. Ndashaka ko ari wakuva rino jambo yabuze icyerekezo mwami Imana, umuhe cyezo mwana enefomando ledo sekinivo, ukora igitangaza uko ushoboye byose. Uragore ku ngoma mesiya nyine ibihe. Urakoze nshuti yabera, urakoze byiringiro bizima, urakoze ko araguhembuye.
izina rya Yesu umwami ubwo umwanzi agambira ibi byose umutsinde umanura ingabo nyinshi enevo mando utanga ingabo ku bantu bawe utanga imitaka ku bantu bawe neza y'Imana igaragare mucyo w'Imana ugaragare mu izina rya Yesu umwami yaba rukure nuri hafi mu mbaraga z'umwuka wera reka ijambo umwami Imana rigende rihembure izina ry'Uwiteka nirihabwe icyubahiro umwami urakoze ndagushimiye kuri kumwe natwe mune bitangaza bikoretse mu mbaraga z'umwuka wera amen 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 Imana ibahe umugisha Imana ibagire neza Imana ibiteho kandi ibarwandire cyane wabo nkeneye kugira ngo ngusengere cyangwa n'inama nawe wangira kuko inama ngira mzihagaciro ndi hano ku bwanyu ni 0783378101 nizo nkoresha no kuri WhatsApp Imana ibahe umugisha ibiteho cyane ndabakunda mu izina rya Yesu amen amen.